بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ikuzo nishimwe n'ibisingizo byiza byose ni ibya Allah subhanahu wa ta'ala. Amahoro n'imigisha ya Allah bisakare ku ntumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, we nabi we n'abasahaba be n'abo bose bazakomeza gukurikira inzira intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yatuzaniye kuzageza ku munsi wa nyuma. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko natwe yadushyira muri abo beza. Allahumma amin. Bavandimwe, turakomeza gusobanura igitabo aricyo shurutu salati wa arkanuha wa wajibatuha. Shurutu sala ni ibyo umuntu agomba kuba yujuje kugira ngo yemererwe gukora isala. Hanyuma arkanu sala ni inkingi zubaka isala. Hanyuma wajibatu sala ni iby'itegeko umuntu ategetswe gukora ari gusari. Shurutu sala, ibyo umuntu agomba kuba yujuje kugira ngo yemererwe gusari bigera ku 9, twarabisobanuye mu masomo yatambutse byararangiye. Arkanu sala nizo turimo rero, inkingi zubaka isala. Ni ukuvuga ngo ubu turi kuganirira hamwe ku bintu isala ihagararaho kugira ngo yitwe ko ari isala. Ni ukuvuga ngo ibi bintu iyo hagize na kimwe kiburamo, isala y'umuntu ihita yangirika. Niyo mpamvu tugomba kubiha agaciro, tukanabitega amatwi cyane. Hano twaravuze duti wa arkanu salatu 14, ndetse n'ibintu byubaka isala, inkingi z'isala zigera kuri 14. Twasobanuyemo izigera ku 10, ubu turabura enye. Mu zo twavuze harimo alqiyamu ma'a alqudra, guhagarara kubishoboye, cyo ni itegeko. Hanyuma takbiratul ihram, gukora takbiratul ihram, Allahu akbar, yambere uvuga utangiye gusari. Icya gatatu twavuze qira'atul fatiha, gusoma suratul fatiha ariyo alhamdu. Icya kane twavuze arruku'a, kunama, ni itegeko mu sala, ni inkingi. Ibi byose bijyana n'ubushobozi, birumvikana ufite ubushobozi bwabyo. Icya gatanu twavuze arrafu minhu, kunama kuvuye ruku, iyo nayo ni inkingi. Icya gatandatu twavuze asujudu ala sab'ati al'a'dha, kunama ku ngingo zigera kuri 7 z'umubiri. Icya karindwi twavuze al'i'tidalu minhu, no kuzajya umuntu abikora akabitunganya. Wajya kuri ruku gatuza ugatunganya ruku, karambuka, wavayo ukabanza ugahagarara ugatungana, gutyo gutyo. Hanyuma ikindi twavuze cya cyenda aljalsatu bayna as-sajdataini, kwicara hagati ya sijida zigera kuri 2. Hanyuma icya cumi twavuze atma'ninatu fi jami'i al-arkan, kugira ituze mu bikorwa byose by'isala umuntu akora. Ikindi twavuze at-tartib, kubikurikiranya nk'uko bigiye bikurikirana. Ni ukuvuga ngo umuntu ntabwo yemereye kuba yabanza ruku mbere yo gukora, umuntu ntabwo yemereye kubanza sujud ngo yubame hasi mbere yo kubanza ruku ngo yuname. Uko bigiye bikurikirana niko umuntu ategetswe kubikurikiranya. Ikibura ibindi rero bibura ni at-tashahhudul akhir والجلوس له والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم والتسليمتان. نكوفuga ngo inkingi twaganiriyeho ni inkingi zigera ku 10. Ubu tugiye kurebera hamwe izindi enye zibura muri aya masomo yacu. Ubu rero rino somo tugezemo ni isomo rya 15, dusobanura kino gitabo aricyo shurutu salati wa arkanuha wa wajibatuha. Iki ni igitabo cy'umwe mu bamenyi witwa Muhammad At-Tamimi rahimahullah. Mu gusobanura iki gitabo nifashishije sharh, cyangwa se icyasobanuye iki ari cyo gitabo cy'umugabo w'umumenyi w'umuhanga witwa Sheikh al-Allama al-Muhaddith Abdul Muhsin bin Muhammad Abdul Muhsin bin Hamd al-Abbad. Uyu nguyu yasobanuye iki gitabo, nagiye nanasoma muri sharh yakoze kugira ngo nanjye nsobanure iki ngiki. Hanyuma inkingi tugiyeho mu nkingi z'isala, iyi ngiyi ni ya 11, niyo bita at-tashahhudu al-akhir wa at-tashahhudu al-akhir. Iyi ngiyi ni ruknun, ni inkingi mu nkingi z'isala. تشهد الأخير نيتي نية تحيات دكورة بغاني ما تريد بسوزي صالة وروانا إصالة افتتحية إبجيري كانت يعني صالة زفترة كشاتون زفترة كينيا وقوان دفقة مغربين على إشاي وسان دكورة تحيات شو رزنجاه إبجيري يا تحيات يامبري نهاب غوري يباري تجيكو نهاب غي ينجي لامو نهينجي أهو غي ينمان يو ينهينجي صالة إليا يامبرو يري تسيو شو رغوكورة سيجي داتو السهو نبيتو زابي سوانونا بكابي هاجيش ariko iya nyuma yo ni inkingi ntigomba kubura, unayiretse utegetswe gusubiramo iyo waraka kugira ngo ubashe gukora iyo nkingi y'isala, kubera kuba waretse inkingi mu nkingi z'iki z'isala.
التشهد الأخير نيا تحيات من كورا جيت تورا سلام نيا يتقى التشهد الأخير نيا يعني من صورزه كما في الحديث عن ابن مسعود رضي الله عنه هو كبدي أجر جاي بري حديث إنه إيمانا صلى الله عليه وسلم يفكر عبد الله بن مسعود عبد الله بن مسعود عبد الله مين مسعود الله ميشي ميري أرتو جرتي كنا نقول قبل أن يفرض علينا التشهد أرتو جرتي بريوكو إيمانا إدو تجكا kuzajya dukora tahiyat twe twajyaga twivugira aya magambo nuva ngo mbere yuko tahiyat ibitegeko mu Buyisilamu na mbere yuko Jibril yigisha mutume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tashahhud ariyo tahiyat abasahaba bajyaga bavuga aya magambo iyo babaga bagiye gusoza isala bajyaga bavuga bati baravugaga bati assalamu ala Allah min ibadihi bisobanuye ngo amahoro abe ku mana aturutse mu bagaragu b'Imana babikoraga amacuri ubundi amategeko ni nuva ngo ubundi itegeko nuko amahoro uyatanga ni Allah ni Imana kuvuga ngo ari amahoro abe ku mana bikinyuranyo ni kinyuranyo bajyaga bavuga bati rero assalamu ala Allah bifurizaga amahoro Imana min ibadi aturutse mu bagaragu bayo bakavuga bati assalamu ala Jibril wa Mikail amahoro abe kuri Jibril na Mikail Mikael izi abani bo ba malaika bakuru mu ba malaika bose Imana yaremye murumva amagambo bajyaga bavuga mbere iyo mbere yuko bategeko tahiyati bajyaga bavuga aya magambo bakavuga bati assalamu ala Allah min ibadi assalamu ala Jibril wa Mikail faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam inhuma imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam iza kubigisha yuko ibyo bakora atari byo inhuma imana sallallahu alayhi wa sallam yaje kubigisha yuko ibyo bakora bipfuye atari byo arababwira bati arababwira ati la taqulu assalamu ala Allah min ibadihi muramenye nimukaje mwifuriza imana amahoro muvuga ngo amahoro abe ku mana aturutse mu bagaragu bayo fa inna Allah huwa assalam kubera ko Allah niwe assalam ni utanga amahoro guti imana muyifuriza mwebwe amahoro kandi ari yatanga nta mahoro yagikeneye ahubwo ni yabaha nuvuga ngo imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yababujije bwa buryo bavugaga ngo assalamu ala Allah min ibadihi assalamu ala Jibril wa Mikail arabwira ati la taqulu assalamu ala Allah min ibadihi ngo amahoro abe kuri Allah avuye mu bagaragu ba Allah fa inna Allah huwa assalam kubera ko ngo Allah niwe nyiri gutanga amahoro walakin qulu ahubwo mujye muvuga aya magambo nimuba mugiye gusoza iswala ahangana noneho imwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam igiye kubigisha amagambo bazajya bavuga mu kimbo cya yayandi bavugaga ni nayo mpamvu abayisilamu ahangaha ifayida dukuramo ni uko idini y'ubuyisilamu ntabwo ari idini yubakira kuri santima n'ibitekerezo by'umuntu urabona ko bano bivugiraga ibyabo bashaka mutuma arababwira ati mujye muvuga ibi bimana hadha tawqifi ni ukuvuga ngo ni ukwigana ibyo mutume sallallahu alayhi wasallam atwigishe mu sala hatajemo guhimba wowe ibyawe ahangaha rero intumwa y'imana sallallahu alayhi wasallam iratangira noneho ibigisha tahiyati irabwira ati mujye muvuga muti attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin ashhadu an la ilaha illa Allah واشهد ان محمدا عبده ورسوله مري حديث ياكل البخاري ومسلم نتمي صلى الله عليه وسلم يبيجي شي نيرو ز تحيات زيجرا كوري زيرينوي الاسلام بنش بكره تحيات بوم فيزينو نيرو زيجرا كوري زيرينوي التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أين يوم قام ممتم محمد صلى الله عليه وسلم يتقي شيء تزي تفقي جي تري كل ركو تجي تور السلام من بابا ليه أين يوم قام بسوا تفقي جي تجي تور السلام نين يوم قام بزوجين حتى شهود كانوا ستحيات أنا ما قام بو أريمو بهيك يبهرو الله سبحانه وتعالى نكم فقي بيجي tugiye kuyasobanura kugira ngo twaravuze ngo ikintu cyose umuntu avuga mu swala tuzagisobanura ikintu cyose umuntu avuga mu swala tuzagisobanura aha rero none tugiye gusobanura tahiyya ya tahiyya iki swala cyangwa tashahud mu kinyarwanda aha ngaha yaqulu al-muallif rahimahullah umwanditsi w'igitabo Allah mugirira impuhwe yasobanuye agira ati
ومعنى التحيات igisobanuro cy'iri jambo attahiyatu icyo bisobanuye bisobanuye jami'u at-ta'zimati lillahi mulkan wa istihqaqan bisobanuye ngo ubuhambare bwose n'icyubahiro gihambaye ni cya Allah subhanahu wa ta'ala ni we nyirubwami ni nawe nyiri ibyo byose bijyanye n'icyubahiro ni ubikwiye Allah subhanahu wa ta'ala turikumwe abayisilamu Allah subhanahu wa ta'ala ni we nyiri icyubahiro n'ubuhambare bwose bubaho n'ubw'Imana nicyo gisobanuro cy'ijambo attahiyatu lillahi haravuga ngo indamutso ni iy'Imana ariko ubundi igisobanuro cy'iri jambo attahiyatu lillahi ni ukuvuga ngo ibyo icyubahiro cyose ubuhambare bwose ni ubwa Allah subhanahu wa ta'ala iyo ugiye kwitegereza mu mico y'abantu igiye itandukanye ukuntu bagenda basuhuzanya harabuza asanga basuhuza ugasanga umuntu araje arapfukamye harundi uzi ugasanga asomye ku gahanga haruza abana basuhuzanya basomana ku matama bari abagabo ku bagabo kandi haruza abona zakarambarara hasi akaryama imbere y'umwami izi ndamutso zose abantu tugenda dusuhuza abantu bagenzi bacu n'ibi byubahiro tubaha tuba dusobanuye ngo ibyubahiro byose duhereza abagenzi bacu n'ibi barenza ahubwo byose ni ibya Allah subhanahu wa ta'ala nicyo gisobanuro cy'ijambo attahiyatu lillahi ni ukuvuga ngo ubuhamije ko icyubahiro cyose ubuhambare bwose ubwami bwose imbaraga zose ni iza Allah subhanahu wa ta'ala ni iz'Imana attahiyatu lillahi مثل الانحناء والخضوع دتان غرير الانحناء نوبري مونو يونما الخضوع نوبري مونا تشابو بوفي اكانينيكيا باسويا بيتا كونينيكيا كويتشيشا بوفي كوس كونما كوس كوبا ما كوس ابيوبا هيرو بيوس نبي الله سبحانه وتعالى نمرو كونو دو ساري iyo turi gusari dutangira dusari ndaringa twemera ko turi abanyambaraga nkiye tukifata gutya tukajya kuri ruku tukunama tukubama tukajya kuri sujud ibi bintu byose tuba dukora dusoza tuvuga duti attahiyatu lillah ni nk'uvuga ngo biriya byose twakoze twunamye kubera imana twubamye kubera imana twibombaritse kubera imana twaciye bugufi kubera Allah icyubahiro n'ubuhambare bwose n'ubwa Allah subhanahu wa ta'ala icyo nicyo gisobanuro cy'ijambo attahiyatu lillah warruku' wasujud walbaqa waddawam nuvuga ngo ni nkaho usobanuye ngo ukwiye bya nyabyo kunamirwa kubamirwa albaqa'u waddawam uzahoraho igihe cyose utazagera apfa uwo ni Allah subhanahu wa ta'ala ni imana yonyine iki ni igisobanuro cy'ijambo attahiyatu lillahi aha ngaho ubuhambare n'ibyubahiro byose bibaho mubihereza nde Allah subhanahu wa ta'ala wa jami'u ma yu'azzamu bihi rabbul alamin aha ngaha ubushimangira ko buri kimwe cyose gihereza Allah icyubahiro n'ubuhambare niwe nyiracyo iyo uri kuvuga rino jambo attahiyatu lillahi ni ijambo rihambaye cyane fahuwa lillahi faman sarafa minhu shay'an lighayri llahi fahuwa mushrik ubuhamya ko uwagira ikindi kintu ahereza icyubahiro gikwiye imana aba ari kubangikanya imana kandi imana ntiyemera uyibangikanya n'icyo ari cyo cyose aha ngaha rero التحيات لله وبهمنا يوكو الله سبحانه وتعالى نيوي وينيني وهاريو بيشوبا هيروتشي هيمانا اما واهر زووندي مبيرمنا يا بارو مونو cyangwa umumalayika cyangwa jini cyangwa igiti cyangwa ibuye ukarihereza igikwiye guharirwa imana ubukozi banjikanya mana abayisilamu rero bavuga ijambo attahiyatu lillahi bajye barivuga banarisobanura they mean it nukuvuga ngo bazi bari kuvuga iki they have to mean it nuko bango bagomba kurivuga iri jambo bazi bari kuvuga iki attahiyatu lillahi hanyuma wasalawatu bisobanuye iki ma'naha jami'u ad-da'awat aha ngaho yuvuze ngo wasalawat ubusobanuye ngo ibijyanye no gusaba byose ni Allah bikwiye waqila abandi bamenye bakavuga ko as-salawat aha ngaho ikishatse gusobanura ni as-salawatu al-khams ni izi swala eshanu dusari ku munsi twategetswe ni nkaho iyo umuntu avuze ngo wasalawatu abasobanuye ngo izi sala dukora zose tuzikora kubera Allah subhanahu wa ta'ala ibi binashimangirwa na aya muri Qur'an aho Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati qul muhammad vuguti inna salati mukuri sala zanje wa nusuki nibitambo mbaga wa mahyaya n'ubuzima bwanje wa mamati no gupfa kwanje lillah nta wundi ubifiteho imbaraga uretse Allah niryo jambo rero munavuga ngo wassalawatu attahiyatu lillahi wassalawatu ay isala zose ukora uzikora kubera imana amasengesho yawe yose ubuhamya kuyakora kubera imana nta wundi ushaka kwiyereka hanyuma wa tayyibat at-tayyibat bisobanuye iki allahu tayyibun wa la yaqbal
ولا يقبل من الأقوال والأعمال إلا طيبها. يفزن الطيبات وفزن الله سبحانه وتعالى نمنيزا نانو قيمر يا باري مبكر يا باري نمغامو نيمر رتبجيزا والطيبات بسوان نجيب جيزا بيو سبيوه نبجا عندي نبجا الله سبحانه وتعالى نوين يلا بيو ولوتو مزيق سوان نهر رشاتو زبانزا التحيات لله والصلوات والطيبات نتشيك بريو سمو غازي كيو سواني التحيات لله وهم يجوكو إيكوبا هيرو نوبو هامباري نوبو تغتفو نيمبارغا نوبغامي بغسي نوبغا الله والصلوات وهم يجوكو صالة زوس دكورة مو إسلام تزيكورة كبيرة الله والطيبات وهم يجوكو بجيزة بجو سري بجي الله سبحانه وتعالى نوين يلي بجيزة بجو سري بجو لنوين يلي كوبي تانغا هنمي وفزوتي السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته أي ما قام بسوانيك أبهم من يبرتو قربتي تدعو للنبي صلى الله عليه وسلم بالسلامة والرحمة والبركة أبريق سبيل نمي إيمان محمد صلى الله عليه وسلم بنو بنو كريكرة السلامة وموسى بنا مهور إيمانا والرحمة وموسى بنا نموز إيمانا والبركة وموسى بنا نمي شاء الله سبحانه وتعالى ورفع الدرجة ومسابرة نوكو الله سبحانه وتعالى يا مزامورة إتشيو يا مزامورة بوست ومغانيا أكا مكيرا هي جو كروشا إبنا مبيو سيارمي يوفزم السلام عليك وموي فوليزا إلما إيمان محمد صلى الله عليه وسلم أما هو يا الله السلام عليك أيها النبي أي النبي محمد أوفقو هنغاني ومهانوزي محمد صلى الله عليه وسلم ورحمة الله وموي فوليزايكو الله يا مجزاه موزي وبركاته أبومي فرزة كمان يا مهم يجيشا ورفع الدرجة إيه يجي سكان نبي ويا زامور ويا إنهيرا والذي يدعى له ما يدعى مع الله ونفرين وجام بريا توحيد الشيخ هنگا يشيزم يونجي مو مجتب يا رفزتي والذي يدعى له واري ويسوا سبيل وكمانا ما يدعى مع الله نبي بهوكو تقوى مبانجي كانينا الله السبا نيتون دريكينو كينو مكوون في الذي يدعى له نينده هنا تريكو سبيرا نينو إيمان محمد صلى الله عليه وسلم تريكو مصابيري موزي إيمانا نما هورو نميجيشا مولا تحياتي بريجي ترى مصابير أهانغا هم إسلام أبو مبكورا ميسو مرجيت كو كويري إندا كوبانجي كانيا متومي محمد كومانا نيما متومو بغيتو مصابيرا كومان نيغو تيسات كواجا كمسينغا تو كجيري بيوتو مصابا أهانغا دوكورا ميسو مرجيابا مي موكورو بيرو جيو جيجي بيو مصابير نوا محمد صلى الله عليه وسلم cyangwa se bagakurikiye bita tawassul kunyura ku ntumwa y'Imana bakayibwira ati yewe Muhammad turagusaba ko wadusabira Imana iyo ni shirki mu Islam kaifa natawassal bin nabi ni gute tunyura kuri mutume byemewe nuko ari byiza ko iyo umuntu agiye gusaba idu abanza gusabira intumwa y'Imana amahoro n'imigisha ibi byo biremewe biri ni impamvu izituma Allah subiza idwa zawe ama kumunyura aho umusaba uvuga ati dusabira Imana idukorera ibi haba abantu bajye barahira ngo wallahu wallahu warasul subhanallah kurahira ku ntumwa y'Imana ni shirki ni shirkingi ntabwo umuyisilamu yemerewe kurahira ku kindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala walidhalika hanga sheikh rafzati walladhi yud'a lahu uyu nguyu dusabira ariwe mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tumusabira muri buri tahiyat ma yud'a ma Allah ni byemewe ko wamubangikanye n'Imana mu gusaba sabe Imana yonyine apana gusabira mu Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam أنقالوا تمزق سؤال نرى السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته يفزع ما جابوا وبرجوا السبيرة متم محمد صلى الله عليه وسلم ومسبيرة كل الله يكوي مهيم هو أمهرو إميجشة بيوسف كمباهو نكزامور ودرجة إنهرا هني ما توقعكم زمرة تحياتي تفقدتي السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أنقالوا نهو يفزع وتشوف سؤال ميكي تسلم على نفسك uburi kwisabira amahoro wowe uvuza aya magambo wa ala kulli abdin salihin unasabira amahoro buri wari we wese ukora ibikorwa byiza min ahli samai wal ard ya bari mu biremwa bituye mu ijuru no kwisi bose uburi kubasabira yivuze ngo assalamu alayna usaba allah ngo aduhundagazeho amahoro n'imigisha wa ala ibadillahi salihin ibadullahi salihin bagaragu bimana bakora ibikorwa byiza min al malaika ya bari mu ba malaika na magaragu ba Allah batayi basuzugura imana la ya'sun Allah ma amarahum ni baje basuzugura Allah ni basuzugura imana n'umusi n'umwa malaika wa yaf'aluna ma yu'marun bakuri byo bategetswe na Allah wa min al-jin uburi no gusabira bagaragu beza bari mu majin kuko mu majin harimo amemera na hana hakana imana
turi kumwe abayisilamu ni na gihamya kigaragaza ko mu majini harimo amemera ni ayivuga iti wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun nta yindi impamvu yatumye ndema amajini n'abantu uretse kugira ngo bansenge kuba imana yarategetse amajini gusenga nuko hazavamo amemera mana qul uhiya ilayya annahu istaba'a nafarun min aljin faqalu inna sami'na hadha alqur'ana ajaba amajini igihe kimwe yateze amatwi qur'an aravuga ati mukuri twumvishe qur'an ari igitangaza isobanuye ngo mu majini harimo amemera ahangaha rero uri gusabira abagaragu b'imana beza mu bamalayika no mu majini no mu bantu n'undi mugaragu uwo ari wese wakumvira Allah subhanahu wa ta'ala umusabira impuhwe z'imana muri iri jambo assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin والسلام دعاء شيخ اغاكوميز رحمه الله فغا ايماني مجيري ماجيراتي والسلام دعاء ubundi kwifuriza mahoro umuntu ni duwe umusabi cyangwa kiremwe cyari cyo cyose والصالحون يدعى لهم abakozi abakora ibikorwa byiza basabirwa ku mana ibyiza basabirwa mahoro ولا يدعون مع الله umve توحيد ariko ntibyemeye kuba bangikanye n'Imana mu gusaba ahanga duhita dukuramo isomo kuri babandi bakora icyo bita ibadatu alqubur gusenga makaburi umuntu akagenda agapfuka imbere yimva agahamagara umuntu wapfuye ngo musabire imana ngo nyamuneka ni wowe imana yumva mwirira imana iki iyo ni shirk alquburiyun ahlu alqubur alladhina yatufuna hawla alqubur baba ndi bazenguruka imva bahamagara barimo ngo mudusabire mudukoresha shafa'a barapfuye iyi ni shafa'atun manfiyya ghayra muthbata ini shafa'a no buvugizi buteme budashobora no kwakirwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuko mu islam nibibaho gusaba wapfuye ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم من يزيم سبحانه وتعالى تنيو مغابا سبا نيبشورا كونفو مسايب غاني ngo niyo babwumva ntacyo bamarira mu kubusubiza الله اكبر سبحان الله سبحان الله بيسلام ريرو اهنا تكون مغسوان كيكو ميوكو iyo turimo na tahiyat dusabira n'abagaragu bose ba Allah beza abazima n'abapfuye ariko ntabwo uwo dusabira byemeye ko tumusaba ni tawhid abantu bagomba kumenya hanyuma tugasoza tahiyat tuvuga duti ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu aya niyo magambo dusoreza mu tahiyat asobanuye iki tashhadu shahadata al-yaqin an la yu'bada fi as-sama'i wa la fi al-ardi bi haqqin illa Allah ubukozu buhamya butariho gushidikanya ko nta wundi ukwiye gusengwa yaba ari mu ijuru no kwisuretse Allah subhanahu wa ta'ala uretse Imana imwe rukumbi iki nicyo gisobanuro cy'ijambo ashhadu an la ilaha illa Allah hanyuma yuvuze ngo ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu bwo nicyo buvuze wa shahadatu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu abdun la yu'bad ubuhamije yuko intumwa muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ari intumwa ya Allah akaba n'umugaragu w'Imana ariko hamwe nibi byose cyo tugomba kumenya nuko mutume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam abdun la yu'bad abdun numugaragu w'Imana la yu'bad ntasengwa kwa ko numugaragu ntabwo biba gusenga umugaragu kandi na wafite wasenga abdun la yu'badu numugaragu dasengwa wa rasulun la yukadhabu ni intumwa bitemewe kuyipinga no kuyihakana iyo ni intumwa Muhammad صلى الله عليه وسلم بل يطاع ويتبع يتجكون كيو نونا يطاع ينفر ويتبع كان كلتشلوا عندنا ما جنب يوم أن رحمه الله الله مجيري موه شرفه الله الله سبحانه وتعالى هاي تشوبه لنمو محمد صلى الله عليه وسلم بالعبودية والرسالة يا مو هاي تشوبه رو كالعبودية تشكو مجرب الله سبحانه وتعالى والرسالة ها أمو هاني تشوبه رو تشوبه تمنا شكو بينما يا الله سبحانه وتعالى والله كبا كبا مقارق ويمانا نيشو بيه وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما ونزمق يبيس عباد الرحمن أضافهم إلى نفسه ونزمق يلبي يتريه ونبا قارق با الرحمن با الله يا سلام ولي سورة الفرقان ونزمق يبوزي كري علامات kubimenyetso biranga ibadu rrahman wenda nitubona kanya tuzakora isomo ryitwa alamatu ibadi rrahman ibimenyetso bigaragaza abagaragu banyiri impuhwe nibande imana yabavuzeho muri suratu alfurqan muri aya zigiye zitandukanye iya mbere yabavuzeho alladhina yamshuna ala alardi hawnan bagenda biyoroheje ku isi ntabwo biremereza wa idha khatabahumul jahiluna
niyo abantu bijiji babatutse bakababwira ibindi bintu bitari byiza, qalu salama, bo barabasubiza ngo amahoro y'Imana abane namwe. Asana walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, no mu bibaranga niba abandi barara basari tahajjud, bahaguruka bagasenga Allah mu ijoro, bagahaguruka sujjadan wa qiyama, bahagaze bana sujudu bahamagara Allah subhanahu wa ta'ala. Harimo sifa nyinshi muri suratul furqan zivuga kuri ibadu rrahman, tuzarikora nk'isomo bwaryo. Tugaruka ku isomo, icyo nshakamo ni uko kuba umugaragu w'Imana ni icyubahiro ubwabyo, kuko hari benshi inema batayihabwa abayisilamu. Bityo rero muri atahiyatu usoza uvuga uti ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, ndahamya mbikuye ku mutima mbivugisha ururimi rwanjye ko nta wundi usengwa mu kuri uretse Allah, nkanahamya ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ari intumwa ya Allah akaba n'umugaragu w'Imana. Wadalilu qawluhu ta'ala, najihamya kibi naho Imana muri Qur'ani ivuga iti tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdi, tabarak tabarak ay taqaddasa, taqaddasa ismu, izina rya Allah riratagatifu, imani riratagatifu. Alladhi Allah we nazzala alfurqan, wamani Qur'an ala abdihi ay manurinu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam liyakuna lil'alamina nadhira, yayimanuye kugira ngo ihinduke umuburizi ku biremwa byose Imana yaremye, abamalayika, majini, abantu n'ibisimba, buri kimwe cyose. Dasana subhanallah. Bayisilamu rero iyi ayi ubwayo irashimangira ko mutume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ari intumwa y'Imana, kubera ko ayi iravuga ngo tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi, aratagatifutse wa wundi wamanuye furqana ariyo qur'ana, yimanurira umugaragu we, Imana yamwise umugaragu we. Iyo ni igihamya igaragaza ko mutume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ari umugaragu w'Imana. Hanyuma tega amatwi liyakuna lil'alamin, kugira ngo intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ihinduke ku biremwa by'Imana byose, nadhira umuburizi, umuburizi. Ni nayo mpamvu abantu bajya bibaza ikibazo kivuga ngo ese ubutumwa intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yazanye n'amajini burayabareba? Naam, bwarayarebaga kubera ino aya lil'alamin, kugira ngo ubutumwa bw'intumwa y'Imana izanye buhinduke kuri al'alamin. Al'alamin twabisobanuye mu masomo yatambutse, twavuze ko al'alamin bisobanuye ibibaho byose hatavuyemo na kimwe mu biremwa, bimana ibiremwa byose Imana yaremye ubutumwa bw'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bwaje bubureba. Walidhalika niyo mpamvu dusomye mu mateka dusanga intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam itubwira muri hadithi iri muri Bukhari inni la a'lamu hajaran bimakka, mukuri njyewe nzibuye mu mujyi wa Maka najyaga ndinyuraho rikantorera salamu qabla al-bi'tha, mbere yuko ihishurirwa. Ibiremwa byose byari byaramubwiwe n'amabuye n'ibiti. Subhanallah. Iyi rero niyo tahiyat dukora turi gusari, ari nayo yitwa tashahud. Uko bayisoma rero nuko ndayisobanuye kuva ku jambo rya mbere kugeza ku rya nyuma, ndongeranye subire mariyo attahiyatu lillahi والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يورينا تحيات ninayo nkingi twize ya 11 mu nkingi z'isala mu somo rindi riribuze rya 16 turaza kurebera hamwe nkingi ya 12 ariyo gusari gusarira mutume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aribyo sane kumusabira. Ni gute bamusabira? Nibyo turibuze kureba mu somo rya 16 rigiye gukurikiraho. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.